Oh yes, ndagushimiye wowe wabanze gukanda subscribe ku Runana TV Rwanda. Ndagushimiye kugira ngo amahoro y'Imana abane nawe wowe wakanze subscribe. Iyi ni inkuru tugiye gukora, ikwiye kutwigisha guca bugufi aho tugeze hose. Niyo mpamvu twafashe umwanya nk'abanyamakuru b'Urunana TV Rwanda tugerageza kuza gusura imva z'abashyinguye cyangwa se abaruhukiye mu buruhukiro bwa Rusororo. Niyo mpamvu ubona turimo turagenda dutembera. Gendana natwe kuri kamera z'Urunana TV Rwanda, ugende ureba abantu bashyinguye hirya no hino baharuhukiye, bari bakomeye, aboroheje. Ibyo bidutere kuba twakifata tukiyubaha, tukabana n'abato, abakuze bose tukagenda tububaha. Nagira ngo uragenda ureba amaso yawe ko ntabwo twanyura kuri buri hamwe hose. Ugende urebesha amaso yawe kuri kamera, urebe abagiye baharuhukiye, abakomeye, aboroheje, bose bari ahangaha. Ese nawe tutangira utekereze, ndi muntu ki nkwiriye kwishyira hejuru nkagira abo nkandamiza? Urabona ko ni ababyeyi, ni imfura zacu, baharuhukiye, ntacyo twabarushaga, ntabwo twabarushaga kwihangana, nta nubwo twabarushaga amafaranga. Ni byinshi cyane tutabarusha. Ibyo dukwiriye gufata umwanya tukitekerezaho. Twabatse se turi bantu ki? Ndi muntu ki ntakwiriye kuba nakifata? Nubahe mugenzi wanjye, nkunde mugenzi wanjye, kunda mugenzi wawe nk'uko yikunda, fasha abakene. Ibyo bintu byose bikore. Alright, gendana na kamera z'Urunana TV Rwanda, ugende ureba hashyinguye, uhita ufata umwanzuro uyu munsi. Alright, komeza ugende ureba. Urabona ni abantu, gusa twihanganishije abantu bose babuze ababo kuri uyu munsi. Ndetse nawe utameze neza, ihangane, ushobora kutagenda neza uyu munsi ariko ejo bikazagenda neza. Niyo mpamvu udakwiriye kwiheba igihe ukiriho, ariko tunganya inzira zawe uyu munsi, kuba wowe ugihumeka umwuka w'abazima. Uyu munsi nahawe ariko ejo hashobora kuba hatari ahawe. Niyo mpamvu ukwiriye gufata umwanzuro wo gutangira ugakora ibyo gukiranuka, ugakora imirimo bazagenda bakwibukiraho. Urabona ahangaha ahantu ari abantu beza bakomeye rwose, abakecuru, abamama, abapapa, bose biyubashye, abana batoya, abasore, bose bari ahangaha urabona. Gusa turabashimiye ababyeyi, muruhukire mu mahoro. Nkatwe nk'abanyamakuru b'Urunana TV ndetse na komite y'Urunana TV tubifurije kuruhuka mu mahoro. Komeza urebe, ukubita amaso urebe iriya ruguru, tekereze njye ndi muntu ki kuba ntari ahangaha? Ndi muntu ki kuba atari njyewe wazanye ahangaha? Ndagira ngo rero ukomeze ureba ahangaha. Ariko icyo nashakaga kubwira buri muntu wese ni uko akwiriye guca bugufi, agakora imirimo ye hakigendwa, akora imirimo myiza hakigendwa. Reba, ukubita amaso ugeze iriya hakurya hose, n'abantu baharuhukiye. Utarusha amafaranga wowe muvandimwe, utarusha n'ubukomerezwa. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru ibabaje, ntabwo twabona uko tuyivuga. Ariko ndagira ngo uhereho uyu munsi utangire kugira ibyo ukora. Urabona ahangaha ni abari muri VIP, urabona ko nta hantu hiyubashye.